Abakunzi b'umurongo Nyarwanda TV tubahaye ikaze ku murongo wanyu, ari nawo murongo wacu, ari nawo murongo w'abanyarwanda tuganiraho, tukungurana ibitekerezo, tukareba ibiramutse bivugirwa mu Rwanda, tukareba ibiramutse bivugirwa mu karere ruherereyemo, tukareba ibiramutse bivugirwa no hakurya y'u Rwanda kure yarwo, haba mu Burayi, haba muri Amerika, haba muri Afurika kure, mu bice by'amajyepfo ya Afurika, mu burasirazuba bwayo, mu burengerazuba bwayo, mbese ibintu byose bifite aho bihuriye n'u Rwanda cyangwa inshuti z'u Rwanda tukabiganiraho. Ndizera yuko muramutse neza kandi aho mwaba muri mu Rwanda, mu mujyi wa Kigali aho dukorera, haba muri n'ahandi mu ntara, ahantu ariho hose muri mukurikiye umurongo Nyarwanda TV, tubahaye ikaze kugira ngo twongere tuganire ku biramutse bivuga mu gihugu cyacu no mu karere u Rwanda ruherereyemo, ndetse n'ahandi hariho hose u Rwanda rufite inyungu zarwo cyangwa se inshuti zarwo, kugira ngo kuko buri inshuti ni inshuti, kandi baca umugani yuko inshuti gusiga indi. Banavuga yuko inshuti uyikura ku nzira. Buriya n'uba ugenda ugahura n'abantu ku muhanda ujye ubasuhuza, biba mu muco w'abanyarwanda. Ni ikintu cyiza rwose kuganira, abantu bagasabana, bakungurana ibitekerezo. Icyo rero tugiye kuganiraho muri iki gitondo cyo kuri iki cyumweru, turi ku itariki 27 Ukwakira ni ukwezi kwa 10, Ukwakira ikaba izina ry'ikinyarwanda. Tugiye kwambuka tumanuke tugana mu majyepfo ya Afurika, tujye mu gihugu cya Mozambique. Mu gihugu cya Mozambique habayeho ingabo z'u Rwanda, habayeho abapolisi b'u Rwanda. U Rwanda ruhafite icyicaro, ruhari rwose, ruhafite ambasade, hari n'abaturage b'abanyarwanda bahatuye ndetse bagera mu bihumbi 5. Ubu rero icyo tugiye kuganiraho ni ibyago baherutse guhura nabyo ku wa gatanu w'iki cyumweru turi kurangiza. Icyo gihe murabizi neza yuko bakurikirana amakuru ku rwego mpuzamahanga, Mozambique iherutse gukora amatora y'umukuru w'igihugu. Batoye umugabo witwa Daniel Chapo. Daniel Chapo yari yatanzwe n'ishyaka riri ku butegetsi ryitwa Frelimo. Frelimo ni ishyaka riri ku butegetsi bwa Mozambique kuva Mozambique yabona ubwigenge mu mwaka w'1975. Kuva icyo gihe rero kugeza ubu ngubu niryo shyaka rikiri ku butegetsi. Ubu ngubu uwari perezida wa Mozambique, abenshi mu bakunzi b'umurongo Nyarwanda TV baramuzi, yitwa Bwana Filipe Nyusi. Filipe Nyusi arangije manda ze 2, ejo bundi hakaba harabaye amatora yo gushaka uwamusimbura. Uwatowe rero ni uwa Daniel Chapo. Ariko Daniel Chapo ntabwo abaturage bose bamwiyumvisemo. Hari bamwe bavuze yuko yibiwe amajwi. Bavuga yuko yibiwe amajwi, bajya mu mihanda kwigaragambya. Muri uko kwigaragambya kwabo niho abenshi muri bo, muri abo bigaragambyaga, bahisemo gukoresha inzira y'urugomo, badukira amaduka yaba abanyarwanda cyangwa se abandi banyamahanga baba hari, ariko twebwe ibyacu tureba na abanyarwanda bene wacu. Bajya mu maduka yabo barabasahura. Murabiza abanyarwanda aho bageze, iyo kubera yuko tuvuga ururimi rumwe, aho tugeze hose duhita twisanganamo. Buriya niyo tugira ibyo dupfa kenshi tubipfa turi mu Rwanda, ariko iyo duhuriye hanze y'u Rwanda tuba turi abavandimwe, ururimi rwacu ruraduhuza nk'uko bivugwa mu ndirimbo yubahiriza igihugu cyacu yitwa Rwanda nziza. Ubwo rero barahageze abanyarwanda, baracuruza, batera imbere, bashinga amaduka manini akomeye, abaturage barabayoboka, babaha icyashara, batera imbere. Abo rero bigaragambyaga bahisemo gukorera urugomo abanyarwanda, batangira kubasahura, amaduka batera hejuru. Ubwo birumvikana ntihabuze amafaranga babiba, batwara ibiribwa, ibinyobwa. Murabizi iyo umuntu asahura aterura ibyo abonye, ariko cyane cyane akibanda ku bintu by'agaciro, amafaranga, ibiribwa n'ibindi. Abanyarwanda mu bwitonzi bwabo ntabwo babura gutabaza, birumvikana, kubera yuko ntabwo wabona ibintu byawe birimo biteragurwa hejuru ngo utuze. Ariko nanone kugeza ubu ngubu nta raporo zirasohoka zivuga yuko abanyarwanda bihoreye kuri abo banyagihugu babasahuye bakabakorera ibyo byamfurambi. Baritonze, bakomeza kubigeza ku nzego zibishinzwe. Murabizi yuko hariyo n'ingabo z'u Rwanda na polisi y'u Rwanda bagiye gufasha kiriya gihugu kongera kugarura umutekano cyari cyarabujijwe n'intagondwa zatangiye kuhagaba ibitero mu mwaka w'2017. Nejo bundi muranibuka yuko mu mwaka w'2021 nibwo ingabo z'u Rwanda na polisi yarwo, Perezida wa Repubulika Paul Kagame yabahaye amabwiriza yuko bagomba kujya muri Mozambique bakajya gufasha kiriya gihugu kugarura umutekano no kongera kubaha ituze.
baragiye barabikora, bamaze kubikora igihugu ubu ngubu kiratekanye mu rugero runaka. Abaturage bamwe basubiye mu si na bamwe abenshi ahubwo basubiye mu byabo. Polisi y'u Rwanda n'ingabo z'u Rwanda RDF bafasha abaturage bakiriya gihugu kongera kwiyubaka, kubona amavuriro, kubona amashuri, kububakira imihanda, mbese nk'uko babikora mu Rwanda. Aho bageze naho bagerageza gukora ku buryo abahatuye bongera kugira ibikorwa remezo bituma ubuzima bwabo burushaho kuba bwiza. Ibyo rero barabikoze, ariko ntibikuyeho yuko abigaragambyaga ejo bundi badutse mu bintu by'agaciro by'abanyarwanda bakabitera hejuru. Aho rero bigaragariye yuko ari uko bimeze, ambasaderi w'u Rwanda muri kiriya gihugu muri Mozambique yasohoye itangazo. Ubwo birumvikana niwe warisinye nka ambasaderi, ariko ryanditswe n'ubunyamabanga bwe. Iryo tangazo risohoka ari ryo kwihanganisha abanyarwanda. Rero babwiye ati mwihangane ibyababayeho, twe nka ambasade turabibona, ariko nimwihangane mukore uko mushoboye, mwitware neza, ntihagire umuntu ujya guhohotera abaturage b'iki gihugu, kubera mbese abibe nka bya bindi by'uko ugerera umuntu mu kebo yakugereyemo. Birumvikana abanyarwanda barabyumvise, ntabwo bajya kwihorera ngo bajye gutera rwaserera n'abanyamahanga, bitwara neza. Ariko icyo ambasade y'u Rwanda muri Mozambique yavugaga ni ukwihanganisha abanyarwanda no kubasaba ikintu cyitwa kwigengesera. Kwigengesera ni ukuvuga ngo uzirikane, wibuke ahantu uri yuko atari iwanyu, wazanywe n'akazi, gakore neza, wirinde guhinduka ikibazo ku baturage b'aho hantu, wigengesere, wirinde yuko hari ibyago byakubaho ubigizemo uruhare. Niyo message ambasade y'u Rwanda muri Mozambique itanga. Tugarutse rero ku bijyanye ubwo kandi ambasade tukiri aho ngaho ntabwo ibisaba abanyarwanda bariyo gusa, ahubwo ibisaba n'abajyayo. Abajyayo kuko urumva u Rwanda na Mozambique ni inshuti zibanye neza. Ubwo rero ntihabura bamwe mu banyarwanda bajya muri Mozambique, baba bagiye gusura bene wabo, baba bagiye kuhacururiza. Abo rero nabwo basabwa kuza bigengesereye kugira ngo birinde kuba bateza rwaserera cyangwa se bagira imyitwarire yababera nyirabayazana w'ibibazo bashobora guhura nabyo. Ni ubutumwa bukubiye muri iryo tangazo rya ambasade y'u Rwanda muri Mozambique. Umurwa mukuru wa Mozambique witwa Maputo. Tugarutse ku bijyanye n'amatora rero, Daniel Chapo twavugaga hariya ruguru hejuru muri iki kiganiro ko tugitangira, ni umugabo w'imyaka 47, akaba urebye niwe ukiri mutoya mu bantu bose bayoboye Mozambique, kubera yuko biyumvikane ko yavutse nyuma gatoya y'aho Mozambique iboneye ubwigenge. Mozambique yabonye ubwigenge yarakonejwe n'abanyaportugal. Ubu rero uwo Daniel Chapo mu matariki azatangazwa mu gihe kiri imbere azarahirira kuyobora Mozambique. Ariko yarahanganye n'undi mugabo witwa Venancio Mondlane, we yaratsinzwe. Ubwo ariko turavuga dukurikije uko amajwi yavuye mu matora bigaragaza kugeza ubu, agira amanota 20%. Ayo manota 20% yatumye atsindwa, ntiyatorerwa kuba umuyobozi wa Mozambique. Ni nacyo cyarakaje babandi twavugaga bamushyigikiye, bajya mu mihanda kwigaragambya, biviramo abanyarwanda ibyago twavugaga haruguru. Tukiri aho ngaho twababwira yuko abanyarwanda baba muri Mozambique kugeza ubu babarirwa mu bantu 5,000. Abantu 5,000 mu kindi gihugu baba ari benshi, cyane cyane igihugu nka kiriya. Abaturage bamwe baba barahunze baravuye mu byabo kubera ibibazo by'umutekano muke twavuze hejuru. Ariko nanone urumva niba abantu 5,000 batuye mu mujyi, mu murwa mukuru, baba bashobora guhura bakaganira. Ni abantu benshi kandi bunze ubumwe, bacuruza kugira ngo biteze imbere, babone agafaranga, banahagararira u Rwanda neza muri ibyo bihugu baba barimo. Tukiri kuri Mozambique rero tuyiganiraho, kuwa gatanu w'iki cyumweru turi kurangiza muri kiriya gihugu, urumva ni nabwo ayo majwi yatangajwe. Birakaza bamwe mu bene gihugu bayoboka imihanda nk'uko turi kubiganiraho, ariko mu rwego rwo kugira ngo leta igabanye amahirwe yo kugira ngo bigaragambye bakomeze guhura, murandasi yavanyweho, murandasi internet yavanyweho kugira ngo communication, guhanahana amakuru hagati y'abigaragambya bibe bigabanyutse, hanyuma ubwo leta ibone n'uburyo yafata icyo kibazo mu ntoki zayo ibe yagishakira umuti.
murandasi iyo ivuyeho murabyumva hari byinshi bidindira, ibidahagaze bigenda gahoro, muri rusange ibintu bikadindira. Murandasi ni uburyo butuma ibintu byinshi bikorwa muri iyi si y'iki gihe ishingiye ku ikoranabuhanga, cyane cyane ikoranabuhanga mu itumanaho, kubera yuko baba abanyamakuru, baba abandi bantu, inzego z'umutekano, baba n'abandi abo ari bo bose bashaka guhererekanya amakuru bakoresha murandasi. Murandasi idahari ibintu byinshi, amafaranga rimwe na rimwe akenshi ntagenda, kubera yuko murandasi niyo ngubu isigaye ikoreshwa mu mabanki mu guhererekanya amafaranga, yaba abayakira yaba abayohereza. Ni nayo ifasha za mudasobwa zikora ibyo byose gukomeza gukora neza. Iyo rero ihagaze hari ubuzima bw'igihugu budindira. Icyo dushimira u Rwanda ni uko ibyo ngibyo bidakunze kubaho, ntabwo bikunze kubaho. Akenshi usanga interinete y'u Rwanda cyangwa se murandasi y'u Rwanda iba ihagaze neza, ikora neza. Ugasanga turakomeza guhanahana amakuru mu buryo busanzwe bufatika, umuntu ntabe yamara umwanya atari connect, kereka iyo amashanyarazi agiye, ariko naho ntabwo akunda kugenda cyane. Ni ikintu dushimira leta y'u Rwanda yuko icyitaho. Ikindi dushima ni uko muri ibyo byose ingabo z'u Rwanda na polisi kugeza ubu ngubu nta raporo zirasohoka haba mu binyamakuru cyangwa ahandi zivuga yuko izo ngabo cyangwa se abo bapolisi b'u Rwanda bitwaye nabi nyuma y'aho baboneye ko abigaragambya batangiye guhohotera abanyarwanda. Baba bagiye muri kiriya gihugu n'ahandi aho ariho hose bagiye, bagenda bafite misiyo bahawe n'ababayobora, babwira bati mwebwe ikibajyanye ni ukwita ku baturage, mukabarinda ibi n'ibi, ibijyanye na politiki y'imbere muri icyo gihugu ntabwo bibareba, mwebwe mukore ibyo mwatumwe. Nkeka yuko ubwo ari bwo butumwa bahabwa mbere yuko burira indege bajya mu gihugu icyo ari cyo cyose, haba Mozambique, haba Centrafrica, haba Sudani y'Epfo n'ahandi bazoherezwa. Bakiri no muri Haiti niko bitwaraga, nta munyarwanda cyangwa umunyarwandakazi wajya kujya kwivanga mu bibazo bya bene gihugu. Icyabo cyabaga ari ugukora ibyo batumwe, bakabikora neza, bakazataha amahoro basize inkuru nziza muri icyo gihugu. Ni nayo mpamvu ubu ngubu umunyarwanda iyo ageze mu gihugu nk'icyo ngicyo agenda yisanga, agenda yisanga, kubera yuko abagituye baravuga bati mwebwe abanyarwanda turabemera, mwatubereye abana beza, bagenzi banyu bababanjirije muri iki gihugu bitwaye neza, badufasha kugera ku iterambere turiho ubu ngubu. Namwe rero ikaze nimuze mu gihugu cyacu, twizeye yuko muzagera ikirenge muri cya bakuru banyu bababanjirije muri iki gihugu. Nuko ngutwo u Rwanda rwitwara aho rugeze hose, rukazamura ibendera ry'igihugu cyarwo, amanota akinjira, yewe byanarimba n'agafaranga kakaza, kubera yuko ubu ngubu na Perezida wa Repubulika tubwira yuko intambara y'amasasu yarangiye. Ubu ngubu icyo abanyarwanda bahanganye nacyo ari iterambere. Icyo abanyarwanda bashaka ni iterambere, bagakora bakiteza imbere, bagakomeza kugira ubuzima bwiza, icyizere cyabo cyo kuramba kikiyongera, bakaba igihugu gikize, abantu bubahira yuko kitagira uwo gihutaza, yaba uwagisuye cyangwa se aho cyageze muri ibyo bihugu twavuze haruguru n'ahandi. Gusa nk'uko mubizi hari aho abavuga ikinyarwanda bahohoterwa. Ibyo ngibyo ntabwo ariyo ngingo turi kuganiraho uyu munsi. Turaganira ku byabaye kuri bagenzi bacu bo muri Mozambique bagiriwe nabi n'abaturage bakiriya gihugu, ariko nanone uko bigaragara bakaba barabyitwayemo neza. Tunizera yuko bitari bukomeze gutyo, ntabwo biri bukomeze gutyo. Birashoboka cyane yuko ibintu biri bwongere bigasubira ku murongo, abanyarwanda bagakomeza kugira umutekano mu gihugu bagiyemo cyitwa Mozambique, cyane cyane yuko na leta z'ibihugu byacu byombi zibanye neza rwose. Ntabwo tunanyuze mbere yuko manda irangira yari ari mu Rwanda mu kurahira kwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame ejo bundi, ndumva ari mu kwezi kwa munani k'uyu mwaka tugiye kurangiza. Yakiriwe neza, agirana ibiganiro na Perezida Kagame mu buryo bw'umwiherero. Birumvikana yuko icyo bagarutseho cyane ari umubano hagati ya Kigali na Maputo, kugira ngo uzakomeze no gutezwa imbere no mu gihe nyusi azaba atakiyobora iki gihugu. Mozambique ni igihugu gikize ku mabuye y'agaciro, gifite ubukungu munsi y'ubutaka bukomeye bwa peteroli. Muribuka yuko ibyo byihebe ingabo z'u Rwanda na polisi bagiye gushushubikanya byari byarigaruriye intara yitwa Cabo Delgado iri mu majyaruguru ya Mozambique. Ni intara nini cyane ku buryo ishobora kuba uriturwana inshuro zirenga 4, ariko aho ingabo z'u Rwanda zihagereye zarabashushubikanyije. Ubu baragiye
abaturage basubiye mu byabo, ingabo z'u Rwanda zafashije gutuma bimwe mu bikorwa remezo byafashaga mu gucukura peteroli n'ibindi bitezwa imbere byongera kuzamuka. Ni ikintu cyo gushima, cyane cyane yuko iyo ibintu bigenze gutyo birumvikana ko bizamura umubano hagati y'u Rwanda na Mozambique, ndetse n'igihugu cy'Ubufaransa cyari kihafite ikigo, ndetse n'ubu kiracyakihafite cyitwa Total Energies. Nicyo cyacukuraga ibyo bikomoka kuri peteroli kugira ngo bibashe gutunganywa bizagirira icyo gihugu akamaro. Ubwo rero turabashimira abakunzi b'Umurongo Nyarwanda TV yuko mukomeje kutubera indahemuka, dusaba n'abatarakora subscription kuyikora kugira ngo dukomeze dukorane mu gihe kiri imbere, dutere imbere twese. Hanyuma nanjye ndahari, tuzadukomeza tuganire ku ngingo zitandukanye zireba u Rwanda, zireba abanyarwanda, zireba imibereho myiza, tunungurana n'ibitekerezo. Mu gihe kiri imbere tuzatugana no ku zindi ngingo zagirira umuntu akamaro mu buzima bwe bwa buri munsi. Turabashimiye rero abatarakora subscription muyikore, tubashimira ko mukomeje kubana natwe ku Murongo Nyarwanda TV. Murakoze.